Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ibiyereke bundi bushya. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo gutabaza Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, tugushimiye neza n'urukundo rwawe. Dushimye ko wabanye natwe ukaturinda, icyubahiro ni icyawe. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, duciye bugufi ushyirwa hejuru. Twese utuboneze rwose, dukureho umugayo wose watugaragayeho, tubabarire ibyaha n'ibicumuro. Mu izina rya Yesu Kristo, ukimara kutubabarira uzubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, utwemerere umugisha ntube imfabusa. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze, mu izina rya Yesu Kristo, utumiye Imana, Umwana n'Umwuka Wera ngo bibane natwe none n'iteka ryose. Amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 409 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Yesu araduhamagara ati ni mu by'ukubu, ibisarurwa bireze, unsarurira ninde? Uwahamagawe na Yesu ni wowe ubwe washaka, umwitabisha umutima uti Mwami nyakira. Uwahamagawe na Yesu ni wowe ubwe washaka, umwitabisha umutima uti Mwami nyakira. Ntuzahere kure cyane kwamamaza ibya Yesu, abaguye bari hafi n'abazimiye nabo. Umurimo uradutota, dufite umwete muke, n'uburi intege umusange uti Mwami mfasha ubu. Umurimo uradutota, dufite umwete muke, n'uburi intege umusange uti Mwami mfasha ubu. Nubwo utazi gushyomoka kuko utari umuhanga, hamya gusa ko wamenye ko Yesu ababarira. Ujye ubwira abandi bose ibyo yagukoreye, nukumwinginga agufashe uti Mwami nyigisha. Ujye ubwira abandi bose ibyo yagukoreye, nukumwinginga agufashe uti Mwami nyigisha. Hataboneka muri twe uvuga ko ananiwe, udushoboza ni Yesu gukunda ibyiza byose. Dukora iyo mirimo ye n'urukundo n'umwete, maze ishize tuzavuge tuti Mwami utwakire. Dukora iyo mirimo ye n'urukundo n'umwete, maze ishize tuzavuge tuti Mwami utwakire. Nubwo utazi gushyomoka, kuko utari umuhanga, hamya gusa ko wamenye ko Yesu ababarira. Ujye ubwira abandi bose ibyo yagukoreye, nukumwinginga gufashe uti: "Mwami, nyigisha." Ataboneka muri twe uvuga ko ananiwe. Udushoboza ni Yesu gukunda ibyiza byose. Dukora iyo mirimo ye n'urukundo n'umwete, maze ishize tuzavuge tuti: "Mwamutwakire." Dukora iyo mirimo ye n'urukundo n'umwete, maze ishize tuzavuge tuti: "Mwamutwakire." Amen, amen. Indirimbo iratubwiye ngo Yesu araduhamagara, ngo ati: "Nimubyuke ubu," ngo ibisarurwa bireze, ngo unsarurira ninde? Ngo uhamagawe na Yesu ni wowe ubwawe ashaka, umwitabisha umutima uti: "Mwami, nyakira." Imana ishimwe, Imana ishimwe. Mwene Data, Yesu araguhamagara, Yesu arampamagara ati: "Nitubyuke." Imana ishimwe. Mwene Data, Yesu araguhamagara ngo: "Byuka ubu." Abantu benshi muri iyi minsi barasinziriye. Abantu benshi muri iyi minsi bari mu gahuge. Abantu benshi muri iyi minsi bari mu bidafite umumaro. Ariko ngo Yesu araguhamagara, ngo arakubwira ngo: "Byuka ubu." Mwene Data, Yesu araguhamagara, ari kukubwira ngo: "Byuka," ngo ibisarurwa bireze. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo ibisarurwa ni byinshi, ngo ariko abasaruzi ni bake, ngo twinginge nyir'ibisarurwa ngo yohereze abasaruzi mu murima we. Imana ishimwe. None Imana iri kukubwira, mwene Data, ngo: "Byuka ubu," ngo ibisarurwa bireze. Ni igihe cyo gukora, bene Data, ni igihe cyo gukora, ni igihe cyo kugira umwete tugakorera Imana, kuko dufite igihe gito. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mureke tugikoreshe neza. Imana ishimwe. Gusarurira ninde? Imana ishimwe. Mwene Data, byuka ubu, ibisarurwa bireze. Umurimo w'Imana uragukeneye. Ngwino ukorera Imana mu gihe Imana iguhaye, kuko muri iyi si turi abashyitsi, turacumbitse, ntawe uzi umunsi n'igihe. Ariko akagaha Imana iguhaye, byuka, wisinzira, ambara imbaraga, ukora umurimo w'Imana. Nanjye nkora umurimo w'Imana. Imana ishimwe. Ngo uhamagawe na Yesu, ngo ni wowe ubwawe ashaka, ngo umwitabishe umutima uti: "Mwami, nyakira." Oh, haleluya, Imana ishimwe. Mwene Data, uhamagawe na Yesu. Yesu niwe uri kukwihamagarira. Yesu aragushaka, ngo ni wowe ubwawe ashaka. Wowe nkurikiranye na nkubwire ngo uhamagawe na Yesu, ni wowe ubwawe ashaka. Umwitabishe umutima, umwitabishe umutima, nta kindi kintu urebye, nta kindi kintu kikurangaje. Itabisha umutima, itabishe Yesu umutima, ubundi umubwire ngo: "Nyakira." Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Mwuka Wera akomeza tuganirize tumenye icyo Imana idushakaho. Ngo ntuzahere kure cyane ngo kwamamaza ibya Yesu, ngo abaguye bari hafi, ngo n'abazimiye nabo. Ngo umurimo uradutota, ngo dufite umwete muke, ngo nubura intege umusange uti: "Mwami, mfashe ubu." Imana ishimwe. Mwene Data, nagira nkubwire ngo ntuhere kure uvuga ubutumwa, ngo abaguye bari hafi. Imana ishimwe. Abaguye bari hafi yawe, abaguye muratura. muturanye, abaguye hari abari mu rugo iwawe, abaguye hari abo mukorana, hari abo musengana, hari abo mugendana, hari inshuti zawe. Hera kuri abo ubabwire ibya Yesu. Wigira umwete muke, ahubwo ambara imbaraga, kandi niba wumva ntazo ufite, ubwira Imana igufashe, iguhe imbaraga kugira ngo ubashe gukora umurimo wayo wuzuye imbaraga z'Imana. Imana ishimwe. Bene data, birakwiye ko dukora umurimo w'Imana, tukabwira abantu ibya Yesu, tukabwira abantu ko Yesu ariho, tukababwira abantu imbaraga z'Imana, tukabwira abantu ko Yesu akiri ku ntebe y'imbabazi, tukabwira abari mu bidafite umumaro ko bagomba kubivamo, kuko ni igihe gito Kirisito akaza gutwara itorero. Imana ishimwe. Nimwambara imbaraga, bene data, kugira ngo dukore umurimo wadutumye hakiri ku manywa. Dore bugiye kwira, mwene data, dore bugiye kwira. Nimureke dukore umurimo wadutumye hakiri ku manywa. Imana ishimwe. Ngo nubwo utazi gushyomoka, ngo kuko utari umuhanga, ngo hamya gusa ko wamenye ko Yesu ababarira, ngo ujye ubwira abandi bose ngo ibyo yagukoreye, ngo ni ukumwinginga agufashe, ati: "Mwami, nyigisha." Imana ishimwe. Mwene data, nubwo utazi gushyomoka, nubwo utari intyoza, nubwo uri umunyantege nke, ariko Imana ishimwe. Hamya gusa ko wamenye ko Yesu ababarira. Bwira abantu imbabazi za Yesu. Imana ishimwe. Bwira abantu ko Yesu akora. Bwira abantu ko Yesu akiriho, ko urupfu rutamuheranye. Bwira abantu ko Yesu ahindura amateka. Bwira abantu ko Yesu ahindura ubuzima. Oh, haleluya! Imana ishimwe. Nubwo utazi gushyomoka, Imana yabwiye Gidiyoni ngo: "Ndagutumye." Ngo Gidiyoni ngo aravuga ngo: "Mana, ngo ko ntashoboye?" Ariko Imana iramubwira ngo: "Genda, Gidiyoni we," ngo: "genda uko imbaraga zawe zingana." Nawe, mwene data, birakwiye kugenda imbaraga zawe uko zingana, ubundi ukavuga Imana wabonye, ukavuga Imana ko iriho, ukabwira abandi bose ibyo yagukoreye. Hari ibihamya ufite, nanjye hari ibihamya mfite. Birakwiye kujya kubibwira abandi, birakwiye gutanga ubuhamya, birakwiye kubwira abantu bakamenya ko Imana iriho kandi ikora. Imana ishimwe, kuko hari abantu batazi ko Imana iriho, hari abantu batabyemera, hari ababihakana, ariko ni wowe kubemeza. Nimubyuke, bene data, nimwambare imbaraga, dukore umurimo wadutumye hakiri kare, kuko bugiye kwira. Imana ishimwe. Ngo hataboneka muri twe ngo uvuga ko ananiwe. Udushoboza ni Yesu. Oh, haleluya! Ngo gukunda ibyiza byose. Mwene data, hatagira umwe muri twe, hatagira n'umwe uvuga ko ananiwe, hatagira uvuga ko atabishoboye, hatagira uvuga ko ari umunyantege nke, hatagira uvuga ko atashoboye, kuko udushoboza ni Yesu. Ijambo ry'Imana rivuga ngo: "Nshobozwa byose na Kirisito mu imbaraga." Bene data, Yesu Kirisito niwe udushoboza, niwe uduha imbaraga. Dufite Yesu muri twe, ibindi byose bigenda neza. Witinya rero, wigira ubwoba, ahubwo rangurura, nanjye ndangurure, tuvuge ibya Yesu, tuvuge iby'Imana, tuvuge ko Imana ishoboye. Imana ishimwe. Ni umurimo wawe, mwene data, nanjye ni umurimo wanjye, kugira ngo tubwire abantu ibya Yesu, tubwire abantu ko Yesu ababarira, tubwire abantu ko Yesu akiriho, tubwire abantu ko Yesu akiri ku ntebe y'imbabazi, tubwire abantu kuva mu byaha, tubwire abantu kuva mu bidafite umumaro. Yesu Kirisito amaze kuzuka yabwiye abigishwa be ngo: "Nimugende mu mahanga yose," ngo: "mugende mubwirize ubutumwa bwiza," ngo: "mubwire abantu iby'imbabazi z'Imana, mubwire abantu n'ibyo kwihana ibyaha," ngo: "abazemera muzababatize." Mwene data, birakwiye ko ukora ubutumwa bwiza, uvuga ubutumwa bwiza, ubwira abantu kuva mu bibi, ubwira abantu kuva mu bidafite umumaro, ubwira abantu inzira y'Imana, ubwira abantu imbabazi z'Imana, ubwira abantu ko Imana yabarengera, ubwira abantu ko Imana yabatabara. Gira icyo ukora, nanjye nyiri icyo nkora, kugira ngo ubwo tuzarangiza umurimo w'Imana. Imana izatubwire ngo: "Nimuze bana banjye, mwakoze neza, nimuze ubundi twakire twinjire mu munezero wacu." Imana ibampere umugisha, Imana ikomeze ibiteho, kandi Mwuka Wera akomeze abagenderere, imbaraga z'Imana zibane namwe. Buri wese Imana imugenderere amenye icyo agomba gukora, buri wese Imana imugereho kugira ngo amenye icyo Imana imushakaho. Imana ishimwe cyane. Ariko bene data, nimureke tuvuge ubutumwa bw'Imana, mureke tuvuge Imana, mureke tuyibwire abatayizi, nimureke tuyemeze abatayemera. Imana ishimwe cyane. Nimureke tubwire abantu ko Imana iriho kandi ikora, nimureke tubwire abantu ko Imana ihindura amateka. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe kugira ngo amwakire. Igihe ni iki, ejo ntuhazi, muri iyi si turacumbitse. Akira Yesu Kirisito akubera inshuti, akubera umujyanama, kandi agufata ukuboko, kuko muri Yesu Kirisito tuboneramo amahoro tutakura ahandi, tuboneramo ibyishimo tutakura ahandi, kandi ikiruta byose tuboneramo ubugingo, kuko Yesu Kirisito niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Niyo mpamvu mbinginga bene data kugira ngo muze muri Yesu, kuko muri Yesu ni heza. Ntabwo muzicuza kumukurikira, nta nubwo muzicuza kugendana nawe, ahubwo muzasanga mwarahisemo neza. Imana ibampere umugisha. Kandi niba hari uwari ucitse intege, ndagira nkubwire ngo wambare imbaraga, ukore umurimo w'Imana, kuko Data wa twese azaduhemba. Hari ingororano, kandi abakoze neza babikiwe ikamba ry'ubugingo. Oh haleluya, Imana ishimwe. Reka dushime Imana ku bw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, tugushimiye ku butumwa bwiza buri mu ndirimbo. Icyubahiro ni icyawe. Muririmbyi yaratubwiye ngo Yesu araduhamagara ngo ati: "Nimubyuke ubu," ngo ibisarurwa bireze. Data, birakwiye kutwongerera imbaraga, tugahaguruka, tugakora umurimo wawe, tukakubwira abatakuzi, tukakwamamaza amahanga yose. Imana ishimwe. Data, abana natwe bankurikiranye, biteho nabo Mwami, bamenye icyo ubashakaho, bambike imbaraga, bakore umurimo wawe, bashire ubwoba, Mwuka Wera bagereho, abaganza ategeke mu izina rya Yesu Kirisito, kugira ngo bamenye icyo bagomba gukora muri iki gihe, kuko dufite igihe gito. Nyemerera ubasange, ubahe kugikoresha kugira ngo batazicuza. Bana nabo rero, buri wese uko agukeneye akubone, ufite intimba n'agahinda umuha amahoro yo mu mutima. Dusengeye umurimo wawe kugira ngo ugabanye abarimbuka, wongere abakizwa, batarakumenya baye kukumenya, abihebye ubiyereke, kandi ukomeze utwiteho, ntutureke. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ibiteho kandi bagirire neza, ariko ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha, bye.